Mwari mwiza nkunda wamuguje. Nguteze yombi, mbwira. Oh, uteye neza mwiza wese. Gute se kandi mutomera? Oh la la, uzi ko mu nda hawe hateye neza nk'igisheke. Uteye neza nk'igisheke, ikimera cy'igisheke. Uri ikimera cyiza cyatewe n'Imana. Uretse n'uko igisheke kiryohera, ndanagikunda. Amagambo yawe, sound yawe biryohera. Ubwo bwiza bwo mu nda hato unkundira ni hahandi tumaze kubana nshobora kubyara, mu nda hakaguka hakaba hanini cyane, noneho ukajya uvuga ngo uteye nabi, ibinyenyanza, uteye nk'igifuka. Sweetheart, ngambwira akantu keza ngukorere. Ye muntu wanjye, mwiriwe neza? Karibu inshuti yanjye, urisanga. Si muri aya masaha se ni amahoro? Nkuzaniye inkuru nziza. Ni iyihe se rero? Arambwiye ngo urashaka umukobwa mwiza mukundana. Oh, warakererewe cumi yanjye. Bivuze ngo ukerewe mu buhe buryo? Umukobwa mwiza umbereye. Ese nk'umuntu w'inshuti yanjye, uwo mukobwa utambwiye ni uwahe? Ameze ate? Ateye neza we wese, reka nkongorere. Yewe data we, mbega ishyano, ni agatangaye! Hey, utangajwe n'iki? Oh, cyangwa ugize agashyari? Mwana, igitunguru urakizi? Ah, yego, ndakizi. Rero igitunguru cya kindi kiba giteye mu ifumbire kibyibushye, n'uwo mukobwa mwiza nuko ateye. Njye si igitangaje rero, sinkunda ibiryo bikaranze n'igitunguru kiranukira. Amata y'amacunda bayacundira mu gisabo akavamo amavuta. None igisabo urakizi? Ndakizi, ariko sinkwa n'amata. Iya rero ni uko utabizi. Umukobwa mwiza ni ufite taille nk'iz'igisabo, ariko uriya ukunda ateye nk'icupa ricuritse, taille ze ziteye nk'iz'igisheke. Ngibyo wowe umwangi nibyo njye mukundira. Muraho neza, Mucyo? Muraho, ukeye. Ndaho se, niba iri aho se naba ndaho n'amagambo y'iki gihe. Yewe, hariho amagambo abantu baba bari muri shyushyushyushyu, ntibagituza, ntibakicara, ntibakihamahama. Ayo mabwire y'abantu se uyagenderaho? Aha abantu baravuga rwose neza ukagira ngo inkuru barayizi, bagashyira hariya ibihuherano. Umva mbese, sinakubwira. Ariko mu by'ukuri mu mibanire y'abantu Ahubwo nkawe mukuru. Ntajya mukuru, burya mbaho ngira abantu inama, ariko Ahubwo amabwire y'abantu abaho, ukumva amabwire y'abantu. Uzi ko umuntu akubwira inkuru, akaguha ibimenyetso, akaguha n'umunsi neza neza, ukemera ukagira ngo nibyo. Bagezemo numva muri kuvuga ibyo abantu babamo. Watwumvise se mwana Bakame? Abantu ntimukishinga ibyabo, bameze nk'ibyuma bya muzika. Ubu njyewe ukeye narumiwe. Kumirwa gusa. Ubu numiranye imisaya n'amazuru, maze mbura iminwa y'abantu bamwe. Nako ibyuma bya muzika ndabibeshyeye. Gute se ubibeshyeye? Bigira injyana nziza. Burya iby'aba bantu, aha narabivuze ko nzaba mbarirwa na mbadwa, wambarira mu nzira akamburirwa mu isomero. Muraho neza? Muraho. Amakuru? Amakuru ni meza. Nishimiye kuba turi kumwe uyu munsi. Nanjye ndabyishimiye pe. Ugoza mwari mwiza nkunda. Urasobanutse kandi urisobanura. Udasobanya, uri uw'icyerekezo cyiza gikwiye. Nari ntegereje. Karame. Urakarama mu byiza bihoraho. Ntwari musore usobetse, ibisobanuro by'urukundo ruzahora ruturanga iteka. Wowe ntwari igaba ubutwari burambye. Ndagukunda. Wow! Mbega byiza cyane chérie! Ndanyuzwe kandi ndishimye. Bariya se koko kandi bari mu biki? Bashuti banjye, ko mbona mwidarapye n'amatangazo yarangije igihe. Dore nkawe ko mbona wijimye nk'injangwe batwariye abana. Umva mwana, uyu muniga yataye rinye, ariko ngo yarakunze ra, ariko n'ubundi tubyihorere rwose, tubyihorere. Ibyo ngibyo mwana, reka turekane nawe, reka turekane nawe n'ibyo ngibyo. Ako se ubwo urumva? Oya, oya, ntabwo bishoboka. Bro, yambwiye ngo nkwereke umukobwa mwiza ubahiga kurusha bose. Aha, tugenda umunyereke. Musore wanjye, bimeze bite se? Ari sawa, mutembereye he se? Byose birakureba. Bari ngiye kureba nyine umukobwa, umusore agiye kunyereka umukobwa ubahiga bose. Rata musore, n'umutipe arakubeshya. Ese umukobwa ahubwo urumva atagushuka? Ese umukobwa uzamurya? Yambwiraga agateye neza, afite taye nk'iz'igitunguru. Ariko si byo nakubwiye, si byo? Ibyo bakubeshya mani. Ahubwo niwe ahubwo urashaka we kuza Umutipe ukivanga mu byacu utabizi. N'umutipe aragushukashuka. Ariko mushutse ute ibyo mubwira ko ari njye ubizi? Ratavuye twigendere. Yambwiraga ko ateye neza nk'igisabo. Ntakira ngaho cyane cyomokera mani. Comoka nyine, ngaho comoka nyine. Mani, hagarara, hagarara. Wumva uburyo kajagari ari amagambo ambwiye. Ubwo kandi nanone uracyabigenderaho. Mani, we ugiye kunyereka umukobwa ngo ubaruta bose, ngo umeze nk'igitunguru. Nyine nanjye nibyo nakubwiraga, ngwino nkwereke umukobwa uteye neza sha, urekane n'ariya makuru. Ah, dore ngaho. Twagiye. Muraho neza, muraho neza. Muze bite ki? Aka serivisi ki tubakemura ibibazo mufite? Bazaga ahantu uri, mbese ni ahangaha, ni aha narindi, kuko ahangaha hari umukunzi wanjye. Dore ko mbona bishaka gutongana. Uyu mukobwa mwiza nk'uwo w'i Gasabo. Igirayo wimwegera. Niwe rukundo nezeho ni uku. Ntabwo ari we, uyu ni uwanjye. Uyu mukobwa niwe narotaga mu nzozi zanjye zose. Uyu se ko ari nk'ukuyoboye, akujyanye hehe? Ahubwo njyewe ibi bintu biranantunguye. Bigutungura gute kandi turi kumwe? Ndeka ninzikundira uwo nihebeye umutima wanjye uwo ari wo wose. Wimvangira mu rukundo nihebeye. Ibyo ntabwo twakoroherana. Ariko noneho Sinabyemera, ibyo se umbwira ni ibi. Ahubwo se namenya nkundane ko mbona musa, namenya nkundane nkarekana. Twebwe turi impanga. Nanjye ndi impanga y'uyu. Reka da, nimba ari ibyo rero bivuyemo. Uyu muntu nuhiriwe mbonye, uhiriwe ni wowe. Uraho neza baba we, umva nari ngukumbuye. Amakuru ni meza. Aho twicara nkubita inkuru. Yego noneho se. umva mfite amakuru ashyushye. Aho yaba ayiwe yampagishyushye pe. Ahubwo se na nimero yawe tugeraho? Sha, nimero yawe ndayigira, ariko ubukene bwarateye, amafaranga yarabuze. Bwarateye. Umva rero uhiriwe, umva rero uhiriwe, mufite amakuru y'umugabo witwa HC. Uramuzi? Ndamuzi. Uwo wa mugabo rero, umva, ntumuzi se ibyamurangaga? Yari afite Ndabizi ko yari umugabo amafaranga. w'umukire, ndamuzi. Ndumva umuzi. Ubu ngubu amafaranga yaramutarutse, nta mafaranga agifite. Ngo ngwiki? Yego ko mama. Amafaranga se ataruka umuntu? Niba yaramutarutse nk'uko igikeri gitaruka, niba yaramutarutse nk'uko wataruka ukagwa nk'epfo iriya. Ngwiki? Cyaranyo. Izo nkuru narazumvishe, ariko sinaziha agaciro, numva ari amagambo y'abantu b'iki Nuko gihe. bimeze, niba yarabyumvishe ndumva hari icyo ubizi. Nta kintu agifite, numva bavuga ngo bamuroze inyatsi. Uzi ko se yacuruzaga afite na botike ikomeye? Ahubwo abantu baravuze ngo iwabo baramuvumye. Ego nyagasani. Baramuvumye ngo afite inyatsi, ngo yabaye umukene, nta mafaranga agifite. Mana yanjye we. Wari ubizi se? Ibyo bintu rero umva birakabije. Ngewe mucyo amagambo y'abantu arandambiye. Abantu bacomeka umugore wanjye uhiriwe, twiberaniraga neza mu rukundo. Wari uhiriwe agiye kuzantwikira mu nzu hanze. Bambwiye ko anyuze muri iyi nzira agenda. Ubu se ari hehe? Rutamirika we, wa mugabo wanjye angezeho. Cyore sinsanze mu magambo. Amagambo se, amagambo usanze tuvuga iki? Uzi ko mumeze nk'ibase y'umukara n'umutuku yikoreye ivu. Ibase y'umukara n'umutuku, ubwo se ushatse kuvuga iki? Natubwire, nabidusobanura ibyo bintu icyo bishatse kuvuga. Urabona ko umubiri wacu ari umukara n'umutuku, hari abantu bamwe. Abo bantu bamwe se bameze bate? Amagambo mabi asebanya ava mu kanwa kabo ameze nk'ivu ritumuka utabasha kugarura mu kanwa ngo uhamemo. Ubundi si iyo sabune ntiyi? Reka nkubwire, iyi sabune ni iyanyu, si njye wayazaniye iyi sabune. Wowe n'abandi mugira amagambo y'usebanya, mujye muyifurisha ururimi rwanyu rushireho amaga yo kuvuga ibibi. Iyi ni iy'amazi muzayogesha umutima wanyu, maze imiti mike mube beza. Mwari mwiza wazi igihe cyiza cyane gikwiye. Ubwo se ushatse kuvuga ngo iki? Kuko nari mfite umukobwa twakundanaga, nakoraga ibishoboka byose ngo mubere inyangamugayo, ariko akansaba ibirenze. Nk'ibihe se, mu buhe buryo? Yewe se nabikurondorera. Nafashe umwanya nitekerezaho, nawe mutekerezaho, birandenga, mbona ndenzeho, nsanga bizandengukana, bincurangure munsi y'umusozi, maze ncuramire iyo. Ntwari we, tuza maze witurire mu bwami bw'umutima ugukunda. Ntugahangayike, ndahari nzaguhogoza, maze uwikeza umureke akeze uwo ashaka. Erega buri wese akwiye guharanira kuba uwo yahisemo ko ari we. Uretse ko utiyizi ntamenya iyo ava n'iyo agana. Njyewe ndahari wese n'ibyanjye byose. Mwiza mwiza karabo. Eze yombi musore nkunda, mbwira. Mukobwa mwiza rero, reka nkumenere ibanga. Nubwo wa musore namukurangiraga, ariko njyewe nari mukeneye, niwe nari nkeneye buriya. Bimpe neza ku murongo w'abakunda, unkundira iki? Ababyeyi banjye bagiye kubaza abakuru, barakuraguriza imbuto zirakwerera, banyemerera ko ari wowe nzashaka. Barandagurije mu bapfumu, kumbi unkundira ku ndagu. Cyane rwose. Urwo nta rukundo rurimo. Nakoze amasengesho menshi nsaba Imana agatabazi izantabare ngo ikume. Mbega amasengesho ahangaha ngo Imana agatabazi! Uzi ko uyambariza ku ishyiga ikagusiga ivu. Buriya rero namenye amakuru yawe ko uzi guteka neza, kandi nikundira kwirira. Nese ushaka kugira ngo abari njyewe uzarya? Cyane ko mbona uri no kwagaza n'iki gikapu. Erega nayo nibeshye ninda. Ubwo rero nkundira kunda.